Tubifurije amahoro y'Imana. Peace of God with you. Mwebwe mwese muduteze amatwi. All who are just watching us here. Kandi muhora muhanze amaso kuri isoko y'ubwiru bwahishuwe. And who are always watching this channel, the source of the mysteries. Ntabwo natwe mu gihe Imana idushoboje tuzaga tubura kuba turi hafi yanyu. So even for us, by the time God allows us, we will always be with you. Kugira ngo twungurane ibitekerezo cyangwa se duhanane ubuki bwahishwe kandi bukaba buri guhishurwa. So that we will be sharing everything for the sweetest revealed mysteries. Mbere yuko dutangira reka tubanze twiragiza Imana. Before starting, let us pray. Turagushimiye kuko ushobora byose. Thank you, Almighty God. Uri Imana ntujye uhinduka. You are God that never changes. Uyu murimo ni wowe utanye na uzawusohoza. The one who started this work and you end it. Jewe ubwanjye sinabibasha cyeka ari wo bimbashishije. I cannot do anything. Nzi neza ko nditiyo rya ugomba gucishamwe amazi yawe. I know that I am like spokesman that you use me. Reka bayanywe basonzoke rero. Let your people drink to the water that you want to share. Sabye nize mu izina rya Yesu. Amen. I pray and beg in the name of Jesus. Amen. Mbere na mbere Imana niyo mpamvu twa dukoze ibi ngibi. First of all, we begin with God because he's the one that enabled us to do this. Kandi nawe ibyo uzajya ukora byose ujye ubanza wiragiza umuremyi wawe wakuremye. And for you, before you do anything, you have to start with your God's, your creator. Shatse kugira ngo uyu munsi dusangire ku ntwaro z'Imana ndetse n'intwaro za Satani. Z'intwaro Imana ikoresha n'intwaro Satani akoresha. I want us today to share the world with the title of message saying the armors of God and the armors of Satan. Ndetse turanababwira password Imana ikoresha ikiza ubwoko bwayo ndetse tunababwira na password Satani akoresha yica ubwoko bw'Imana. And we will tell you the passcode that God uses to save his people and the one that Satan used to kill the people of God. Mubona muzikoresha ku matelefoni ndetse no ku bindi runaka bikorwa kuri iyi si, ariko ntago mwari muzi ko Imana igira password yayo ikoresha ikiza ubwoko bwayo cyangwa password Satani akoresha yica ubwoko bw'Imana. Maybe you use your password and your phones or other things that you use, but you didn't know that God also has his password to save his people, or Satan has his password to kill the people of God. Ariko ni muhumure nicyo mbereyeho hano. But don't worry, that's why I'm here. Shobora kuba igisubizo cya bose, it can be the answer of all, cyangwa se cyabakeya, all a few of you, ariko birakunda kubera iri muri ngewe ubwanjye. but it's possible because of God within me. Kandi namwe hari ibyo muzajya munsangiza nanjye ntazi. And for you, there's what you can share with me because we are here to help one another. Rinda impano yawe gusiri muri wowe. Protect your gift that you have in you. Reka tudatinze dutangire. So without delaying, let us start. Tugiye guhera ku ntwaro z'Imana ikoresha na password yayo. We are going to start with the armor of God and his password. Ndagira ngo mbanze mbabaze ikibazo gatoya. I want to ask you a question. Niba ukoresha password ya telefoni cyangwa mashini n'ibindi, ni gute uyimenya undi muntu atayizi? Iyo imubwiye ni ubuhe buryo butuma abasha kuyikoresha utabimubwiye, cyangwa se ni ubuhe buryo abasha kubikora wowe wabimubwiye? If you have your password in your phone or on your computer, why someone can't use it while you didn't tell him, and by the time you tell him, he can use it as he wants? Ntago yayikoresha utabashe kuyimubwira. He can't use it without you to tell him the password. Ntago telefoni cyangwa smart ya ntuza televiziyo yafunguka utayimubwiye ubwawe. You can't allow him to open your phone or your smart TV when you didn't tell him password. Niyo mpamvu ushaka kubibira ibanga kugira ngo mumenye password Imana ikoresha ku bantu bayo bakiza. That's why I want to reveal you the password of God by healing his people. Ndetse nanabibira ibanga password Satani akoresha yica ubwoko bw'Imana kugira mu bumenye n'intwara akoresha izarizo buri kimwe cyose muragisobanukirwa turi kumwe. And reveal you a secret that Satan used to kill the people of God. We are together. Intwaro ya mbere duhereye mu buryo intwaro ya mbere Imana ikoresha na password yayo ndabanze intwaro. With the armor of God and his password. Intwaro ya mbere Imana ikoresha ari nayo password yayo Imana ikoresha irokora ubwoko bwayo. The one password that God used, which is also the one armor that God is using. Dore impano ya mbere iheraho. This is it. Ni inyuguti y'akaronko bita kuramo
mubona dutambika. It's minus. Konyine akarongo uvuga ngo ndagatambitse gatambitse. This sign of minus. Uwo ni umurongo ni intwaro ya mbere Imana ikoresha, kandi ako karongo konyine kakavamo password Imana ikoresha irokora ubwoko bwayo, ni nako karongo natwe dukoresha ubwacu. Is the first sign that God used for fighting for his people, and the password that he used to save his people. Wakibaza uti akarongo gatambitse mporanca ni gute password Imana yabikarimo ariko ntifunguke? You can wonder how this sign can be a password that God used, and when people use it every day and they don't know it. Wavuga ati naka kanya ndabikora. You can say that even now you can do it. Ukabura gaciye gutyo gatambitse. Then you just make that sign. Ariko reka mbanze nzitondogora uko zimeze, gusa intwara ikoresha ni zirindwi Imana ikoresha, nizo ntwaro natwe iduha dubasha gukoresha kugira ngo dutsinde umwanzi. There are 7 armors that God used, and they gave them to us so that we can fight for this enemy. Naho Satani we akoresha intwaro 6 Imana imurusha imwe yonyine rutoki. And Satan used 6 armors, which means that God just surpassed him with only one. Ningera ukuntu hari rwa Satani ndaza kubabwira password n'abakoresha ndetse n'izo ntwari kumaje uzisobanura we ne 6 Imana igakoresha 7 gusa. We will know more details when we reach at Satan's armors. Reka duhere ku rugero ndaruvuga murajya musoma mfata n'icyanditswe. Let us start with the example. Hari imirongo myinshi ntari buze gusoma. There are many verses that I will not read. Ariko ndajya mbabwira igice n'umurongo naho musoreza muzajye mubisoma namwe ubwanyu. But I will tell you where you can start and end up so that you can read it by yourself. Urugero rwa mbere bivuze mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. The first example is in Matthew. Ibice 27 umurongo wa 51 kugeza 66. Chapter 27 from verse 51 up to 66. Aho niho hambere yaciriye akarongo. That's where he underlined. Ndetse gukomeza mu bice 28 ku murongo wa mbere kugeza 15. And we continue in chapter 21 from verse 28 from verse 1 up to 15. Arongera abivuga mu gitabo cy'Abaheburayo. And he said in Hebrews. Ibice 10 umurongo wa 19 kugeza 25. Chapter 10 verse 19 up to 25. Aho reka duhasome. So there you can read. Reka umusomyi mwiza dusomere. Hebrews, yes. Hebrews chapter 10 from verse 19 up to 25. Abaheburayo igice cya 10 umurongo wa 19 kugera kwa 25. Yego. Yeah. Abaheburayo igice 10 dere ku murongo wa 19 tugeze ku murongo wa 25. Umutwe w'amagambo avuga ngo kwihanangirizwa kumaramaza mu byo kwizera isezerano rishya. Nuko bene data ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa hera cyane n'amaraso ya Yesu, tunyuze mu nzira yaduciriye nshya kandi y'ubugingo inyura mu mwenda ukinze ari wo mubiri we, kandi ubwo dufite umutambyi ukomeye utwara inzu y'Imana, twegere dufite imitima y'ukuri, twizera rwose tudashidikanya, imitima yacu minjirwemo gukurwamo kwimenyaho ibibi, n'imibiri yacu yuhagijwe amazi meza. Dukomeze kwatura ibyiringiro byacu tutanyeganyega, kuko uwasezeranije ari wo kwizerwa, kandi tujye tuzirikana ubwacu kugira ngo duterane n'ishyaka ryo gukundana n'iby'imirimo myiza. 25. Twe kwirengagiza guteranira hamwe nk'uko bamwe bajya bagira, ahubwo duhugurane, kandi uko mubonye urya munsi wegera muba ariko murushaho kugenza mutyo. Niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri, ntihaba hasigaye igitambo cy'ibyaha keretse gutegerezanya ubwoba gucirwaho iteka no gutegerezanya umuriro w'inkazi uzarya abanzi b'Imana. Imana idufashe cyane. We are going to read in English in Hebrews chapter 10. We start from verse 19 up to
26 or 27, yeah. The title of the message is Christ's Death Perfects the Sanctified. And every priest stand ministering daily and offering repeatedly let's start on verse 19, sorry. The title is Hold Fast Your Confession. Therefore, brethren, having holiness to enter the holiest by the blood of Jesus, by new living way which he consecrated for us through the veil, that is his flesh, and having a high priest over the house of God, let us draw near with a true heart in the full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience and our bodies washed with pure water. Let us hold fast confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful. 24. And let us consider one another in order to stir up love and good works, not forsaking the assembling of ourselves together as its manner of some, but exalting one another, and so much the more as you see the day is approaching. For if we sin willfully after we have received the knowledge of the truth, there no longer remains a sacrifice for sins, but a certain fearful expectation of judgment and fiery indignation which will devour the adversary. Nari mbanje kuvuga uburyo kikuramo akakaronko konyine. I was started by the sign of minus. Kugira ngo uyu mubiri wa Yesu Kristo umwana w'intama w'Imana, so that this body of Jesus Christ, the Lamb of God, ubashe kutugirira umumaro, will be important for us. Wabanje gutabukamo. Just I started to be cut. Na karonko, it's a line watabutsemo that cuts. Kamwe. Only one. Nkurikire. Follow me. Reka nzitondekanye uko zimeze, uko zose ari zirindwi, ndazigaruka nyuma kugusobanurira maze kuzikubwira buri cyose ujye ugenda yandika. Iyi ni ya mbere. Let me just say all of them as there are 7, then I will give you more details about them. Intwaro Imana ikoresha ya kabiri. The second one. Natwe tugomba gukoresha. That even as we have to use. Nukwihanganira ibitugerageza byose Imana itunyuzamo idupima. Is patience through temptation that God is passing us through. Niho uzabisanga mu butumwa bwizwe bwanditswe na Matayo 26 umurongo 36 kugeza 46. You will find in Matthew 26 36 up to 46. Wongera ubisange muri Mariko igice cya mbere umurongo wa 9 kugeza 13. And Mark 1 from verse 1 up to 16. Wongera ubisange muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 2 kugeza 18. And James 1 2 to 18. Ndetse no mu rwambere rwa Petero ibice biri umurongo wa 12 kugeza 19. And 1 Peter 4:12 up to 19. Abatesalonike wa kabiri igice cya mbere umurongo wa 3 kugeza 10. And 2 Thessalonians chapter 2 from verse 6 up to 10. Na Isaya 30:18 ibice 30:18 kurangiza icyo gice. And Isaiah 30 from verse 18, then you end up. Aho mbangira ngo mugire umwete wo gusoma namwe murebe. There I want you to be courageous in reading Bible. Intwaro ya gatatu Imana ikoresha, the third armor, ariyo natwe tugomba gukoresha, that even us we have to use, nukugira ibanga, kuko iyo utagize ibanga nta rindi yakubitsa. is having a secret. Iyo utagize ibanga nta rindi Imana rurema yakubitsa. When you don't keep secret, God can never reveal your secrets. Kuko na Yesu Kristo niyo mpamvu umwana w'intama w'Imana yabitse ibanga, misiyo yamuzanye ayivugira igihe kigeze. Because even Jesus Christ keep a secret up to the time of the end of his mission. Uzabisanga muri Luka ibice 22 umurongo wa 47 kugeza 71. You will find that in Luke 22 from verse 47 up to 71. Aho hazakwereka uburyo yemeye ireka abantu bararenganywa, ariko igihe kigeze aravuga ngo bamufasha, aravuga ngo ninjye ari ajya yakivuga. How he led people to be persecuted, but by the time has been caught, he said it's me. Habwa ati muracyashakira iki undi ko ari ngewe. Don't look for another one, it's just me. Misiyo yamuzanye yayivugiye igihe.
He said he just proclaimed his mission on time bwo kubika ibanga. because of keeping secret. Intwaro ya kane Imana ikoresha The fourth armor that Satan used, natwe rero tugomba that gukoresha, God used, natwe ubwacu rero tugomba gukoresha, that we have to use as well. ni umuco w'ukuri, It's culture of truth. ni umuco w'igihango cy'indahiro twagiranye nayo. With just a sermon that we proclaim with God. Ndagira ngo akantu kumve neza. I want you to listen. Ni umuco w'indahiro y'igihango twagiranye n'Imana tutagomba gutatira na rimwe. It's a culture of the truth that we proclaim with God. Niyo mpamvu bava ngo n'igihugu kitagira umuco kiracika burundu. That's why they say that a country without culture is in problem. Mbere na mbere ujye ubanza wiga umuco w'Imana uko iteye. First of all, start the culture of God. Intwaro ya gatanu Imana ikoresha, The fifth armor, ni ukurangwa n'amagambo makeya muri wowe agomba gusohoka ukamenya igisohoye n'iryo winjije. to be characterized by few words in you. Ijambo ryawe rimwe ryonyine rishobora kuroha benshi, rishobora no kukiza benshi. Only one word can help many people or put them in danger. Niyo mpamvu data yavuze ngo umva ariko utinde gusubiza kandi utinde kurakara kuko uburakari budasoza gukiranuka. That's why Father said, listen but answer less. Uzabisanga no muri Yakobo igice cya mbere, You'll find in James chapter 1. sorry gatoya, ibice bitatu murongo wa mbere kugeza 12. James 3 from verse 1 up to 12. Uzasoma umutwe w'amagambo uzatangira wumva ikikubwira usome naho hose warangize. Read the title. Kuko ubwacu wo kugira ngo ubwire umuntu amagambo menshi mabi wamubwira rimwe rifite ari muvana uri mujyana. Because for us it's very important, instead of saying so many words which are bad, you better say one word which is important. Intwaro ya gatandatu Imana ikoresha, The sixth armor that God used. tega amatwi unyumve neza. Listen to me carefully. Intwaro ya gatandatu Imana ikoresha, The sixth armor. unyumve neza. Listen. Icyo nshatse kukubwira, What I want to say. ni ukuri n'ubuntu muri twe tugomba kuba dufite muri twe. It's truth and mercy that we should be having within us. Ukuri n'ubuntu. Truth and mercy. Intwaro ya karindwi ari nayo ya nyuma The seventh, which is last, Imana ikoresha, that God used. uyumve neza. Listen to it very well. Ni urukundo ugomba kuba ufise muri wowe. It's love you need to be having within you. Urwo ni rwo rwa nyuma, That is the ni last, nayo ntwaro ya nyuma. the last armor. Usasiza kwihangana ukorosaho urukundo. You just begin with the patience, then you end up with love. Ndagasubiramo. I repeat again. Usasiza utangiza kwihangana akaba icyo usasiza. You start with the patience, Ukorosaho urukundo. then you cover it with love. Ibyo nubikora uzaba ubikemuye byose. If you do that, you'll be just finish everything. Iki bikubwira, What will tell you that? uzabisanga mu Rwambere rw'Abikorinto, You'll find it in the 1 Corinthians ibice 13 umurongo wa mbere kugeza 13. 13, 1 up to 13. Wongera ubisange mu rwa kabiri rwa Petero, And you find it in 2 Peter, igice cya mbere umurongo wa 5 kugeza 15. chapter 1, verse 5 up to 15. Ndetse na Yesaya mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya 11 umurongo wa mbere kugeza 9. And Isaiah 11 from verse 1 up to 9. Izo nizo ntwari Imana ikoresha uko ari zirindwi. Those are 7 armors that God used. Izi nuzishyira muri wowe byose bizaba bibaza ufite umwuzuro w'Imana. If you put all the armors in you, Kuko karindwi gasobanura umwuzuro w'Imana. because 7 means the fulfillment. Urabisanga muri ayo magambo nguhaye. You will find in the words that I say. Niyo mpamvu twe nitubishyira muri twe nta kizabasha kutunyeganyeza na kimwe. That's why if we put this in practice, Kuko tuzaba dufite ubudahangarwa we'll be just standing firm, cyangwa dufite ubumana muri twe. and we'll have godly nature in us. Niyo mpamvu rero boking ibyo muri wowe. That's why you have to put all this in you. Niyo mpamvu uyu mwenda watabutsemo ari ukukoreshwa kakarongo navugaga. That's why this veil that has been cut. Ndagira nkumvishe neza ubanze hari benshi bababwira umusaraba. I want to give you more details because so many people you have been told about the cross. Ariko umusaraba si igiti, umusaraba nyakuri si igiti. But the true cross is not that tree. Ndawo babwiraho neza. I'll tell you more. Muhumure ndahari. Don't worry, I'm here. Ikibikubwira What will tell you yuko bitandukanye, that they are different. ndaza kubereka kandi gakoni kagiyeho ka kabiri. I'll show you another second sign that came. Uzasanga akamenyetso ko guteranya
you will find the sign of plus. n'udukoni tubiri. It's just two signs. Hari akamanuye. They are the horizontal. Ako ni kakandi kambere twabonye. The first one you saw. Hari nakandi gatambitse. And vertical. Ndakababwira neza tuhageze. I'll tell you when you'll be reaching there. Noneho ubwacu twebwe Then within us, password ya mbere tugomba gukoresha password I will have to use, aricyo navugagaho, which is the sign I was saying. ndagira ngo nyibabwire. I want to tell you. Reka tubanze dusome muri Luka ibice 15 murongo wa mbere tugeze 10. Let us first read in Luke. Reka dusomere ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 15 murongo wa mbere kugeza 10. Luke 15 verse 1 up to 10. Luka 10 murongo wa mbere kugera wa 10. Intama yazimiye n'igice cy'ifeza cyabuze. Nuko abakoresha b'ikoro bose n'abanyabyaha baramwegera ngo bamwumve. Abafarisayo n'abanditsi barabyivovotera bati, uyu yegereza abanyabyaha kandi agasangira nabo. Abaciriye umugani ati, ninde muri mwe waba afite intama 100 akazimiza imwe muri zo, ntasiga izindi 99 mu gasozi akajya gushaka yazimiye kugeza aho ari buyibonere? Iyo ayibonye ayiterera ku bitugu yishimye, yagera mu rugo agahamagara inshuti ze n'abaturanyi akababwira ati, twishimane kuko mbonye intama yanjye yari yazimiye. Ndababwira yuko mu ijuru bazishimira batyo umunyabyaha umwe wihannye kumurutisha abakiranuka 99 badakwiye kwihana. Cyangwa umugore waba ufite ibice 10 by'ifeza yaburamo kimwe ntiyakongeza itabaza agakubura mu nzu akagira umwete wo gushaka kugeza aho akibonera? Iyo akibonye ahamagara inshuti ze n'abaturanyi be akababwira ati, twishimane kuko mbonye igice nari nabuze. Ndababwira yuko ariko haba umunezero mwinshi imbere y'abamarayika b'Imana bishimira umunyabyaha umwe wihannye. Then we read in English the parable of the lost sheep in Luke chapter 15 from verse 1 up to 10. Then all the tax collectors and sinners drew near to him to hear him. And the Pharisees and scribes complained, saying, this man deceives sinners and ate with them. So he spoke to this parable to them, saying, what man of you, having 100 sheep, if he loses one of them, does not leave the 99 in the wilderness and go after the one which is lost until he finds it? And when he has found it, he lays it on his shoulders, rejoicing. And when he comes home, he calls together his friends and neighbors, saying to them, rejoice with me, for I have found my sheep, which was lost. I say to you that likewise there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 just persons who need no repentance. Or what a woman having 10 silver coins, if she loses one coin, does not light a lamp, sweep the house and search carefully until she finds it. And when she has found it, she calls her friends and neighbors together, saying, rejoice with me, for I have found the piece which I lost. Likewise, I say to you, there is joy in the presence of angel of God over one sinner who repents. Amen. Niyo mpamvu Yesu Kristo, that's why Jesus Christ yaje akoresha akarero kamwe nababwiye gukuramo. Come and use one sign of minus. Kaka ngo gukuramo, that sign of minus. Kuko umwenda were hejuru utabuka kugira hasi. As the veil just was cut. Ijambo ryatubwiye ngo niwe mubiri we. The world has told us that is his body. Kukura mubiri nirwo rusengero ruzima. Because his body is just true. Yakoresheje akakwaronko. He just used that sign. Naho Satani we azatambika makandi. And Satan has put another line. Ahise akora umubare ikimenyetso cyo guteranya. Which is the sign of plus. Ikimenyetso cyo guteranya ahise akora. The sign of plus he used. Haga kakaronko data yagateganyije.
This line, father was not prepared. niyo mpamvu iyo ukuyemo That's why when you remove, ni ka kanwa kamukoresha. is that one sign that iyo ushyizemo akaru gatambikamo kandi when you put another one, tuba tubiri kabateranya, they are two and they become plus. kandi iyo iteranyije umubare n'undi bibyara umubare mwinshi. And when you add another number, you add a number to another, they become a big number. uyu munyabyaha umwe mu ijuru iyo yihannye impundu zihita ziravuga. This one sinner, when he repents in heaven, they shout with joy. kuko akoresheje ka karungo ko gukuramo. Because he just used that sign of mine. aravuga ati hari ibyo nashyize muri nge bibi reka mbikuremo. He said, there's what I've put in me, then I want to remove them. niyo mpamvu nawe utabana n'umwana mu nzu yawe uravuga ngo reka ukuremo. That's why you too, you can't live in your house with that. You just say, let me remove them. reba ikintu kimwe ari umuntu umwe akoze ari akarungo kamwe akuze ko gukuramo bigatuma ijuru ryose rinyeganyega. Look at this, that one person can remove one thing and the whole heaven is shaking. icyo gihe uyu munyabyaha umwe yamenye password y'Imana aravuga ngo reka nkuremo akuyemo ijuru ryose rirafunguka. At that time, one sinner decided to remove one thing, which rihita rirafunguka then muvandimwe. the heaven was just open. nawe wihannye neza ugakuramo ibizira byose ijuru rihita rifunguka rikakwakira. Even you, when you repent and remove all bad things, the heaven is rejoicing. urugero rwiza dusanga muri Luka 19 umurongo wa mbere kugeza 10 ariko ntabwo twasoma. The good example we'll find in Luke 19 from 1 up to 10. mugabo Zakayo yakuyemo ari umunyabyaha n'umukoresha w'ikoro. Zacchaeus was a tax collector. ariko arangije akoresha password Imana yamweretse. By the time he just used password that God has shown him. aravuga atabo nambuye ndabariha nkubye kane akuramo ibizira yinjiza mu kuri nk'ubuntu n'ukuri. And say, I will pay to those I robbed, I will pay them 4 times. muzabisoma neza uburyo Yesu Kristo yagiye yarangije abandi abafarisayo baravuga ngo agiye gucumbika ku munyabyaha. You will just read when Jesus, the Pharisees was just mocking at him, saying that he's going to the sea. ariko tubibonye no muri ijambo uburyo cy'abandi bagize ababaza n'ikibazo ati ugize intama zingana umubare uyu n'uyu. But we found it in this world when we have how many ships. imwe ikavamo wazireka cyangwa wajya no kwiza. And one get lost, it said that we can leave this 1999, that's this 99 in the wilderness and go to look for one. password y'Imana n'akaronko ko gukuramo ubyumva ubyiteho kandi unanabikurikize ikintu cyose uzakora uzabanza ukurikizira muri wowe. Password of God is just minus or removing. Every day you are going to do something, just remove those bad ones. nicyo kintu cyonyine kibasha gukingura ijuru. That's what can open the heaven. ndetse no mu bwami bw'isi reka mbyita ubwami bw'isi. And even this kingdom of the world. iyo wemeye icyaha wakoze ugakuramo icyizere ukavuga ngo sinzongera mbabarira. When you allow and accept sin that you commit, then you decide to remove it, you say sorry. ugabanyirizwa igihano ugakurwa muri yangereza cyangwa just your punishment is reduced. kuko wemeye gukura icyari kiri mu mutima wawe kibuka gikuramo. Because you decide to remove what was in your heart. ubukoze password y'isi nabo. That is a password of ari gukoresha ka kamenyetso muri ko gukuramo. using just that sign of minus. iyo niyo password There is a password Imana ikoresha. that God uses. karonko konyine. This only sign. hari abanze gukoresha iyo password. There are those who refuse to use this password. uzabasanga mu byahishuriwe Yohana. You will find them in Revelation of John. ibice 2 umurongo wa 20 kugeza 23. Chapter 2 verse 20 up to 23. abo ngabo ndetse n'abandi nk'abandi banze kwihana bakanga kwato bakanga kurikizira muri bo. Those and others like them who refused to remove the sins within them. iyo wanze gukura ibi muri wowe uba wanje gukoresha password Imana yavuze. When you decide to deny to remove the password, you just looking that you have disobeyed God. kurisha password yo gukuramo. Use the password of minus. urugero rwiza mba. The good example I can give you. dufite indege muri iki gihugu. We have airplanes in this country. ndetse no mu bindi byinshi. And even in so many countries. dufite imodoka. We have cars. dufite ibyombo. We have boats. ndetse dufite n'amazu. And we have houses. ibyo byose ngiye kubitangaho urugero. I'm going to give an example for all these. umuntu akwinjije mu nzu yawe. When someone can make enter in your house. agakinga idafite amadirisha akaba ari ahantu gusa bakwinjijemo bagufungiranyemo nta madirisha nta hantu humekera. And they close that house doesn't have window where you can breathe. wabaho cyangwa wapfiramo. And you live or die. unsubize. Answer me.
none ubwawe uramutse ugiye mu ndege ntufungure idirisha cyangwa ngo ukingure urugi rwawe rukinze ntihagire ahantu haca akayaga na hato yagafungiranwamo wabaho cyangwa ntiwabaho. And if you go to the airplane or cold and you don't open window so that you can get fresh air, will you live or not? Ubu ngubu bagufashe bagagushyira n'urugero nko mu ngunguru ariko ntibizakubeho n'urugero ntanga. If they can put you in a vessel, bagapfundikira wabaho cyangwa ntiwabaho ko nta no guhumekera ufite. then they close it up, will you live or die? Iyo wambaye imyenda yawe bwite When you have put on your own clothes, kuva hejuru kugera hasi, from up to down, wajya kuryama ya myenda utayikuyemo n'urugero. when you're going to sleep, you remove those clothes or you don't? Ese wakoga gute? So how can you take shower? Bisaba kuyikuramo. Just you take time to remove them Ukabanza ukitunganya. and you prepare yourself. Ibyo bivuze ngo n'umuntu ukoresha mubare kuramo. Which means that you use that sign minus. Ntago wasohoka utakinguye. You can't get out without Iyo opening. ukinguye ubukuyemo. When you open, you just remove. Ntiwaninjira utakinguye. You can't even enter without. Iyo winjiye ubukinguye ukabukuyemo. When you enter, you just open. It's like you are just removing the door. Niyo mpamvu ya ndege ujya kwivamo ukabanza ugakingura. That's why even that airplane, when you're going to get out, you have. Bigaragaye ngo ya password yo gukuramo akantu n'umuntu gakoresheje gutyo. Which means that you have removed the door. You are using always that sign. Uyu mubare wakoresha gutawuzi. If you didn't know this number, Nico mbere hano kugira ngo gusobanurire. that's why I'm here to explain. Uje ubaha akarongo ko gukuramo. Respect to this sign of mine. Kuko Imana niko kambere yaduhaye tugomba gukoresha. Because God have given us to us. Gakoreshe nanjye ngakoresha. So you let us use it. Niyo mpamvu rero kuramo bisaba yuko ukuramo ibizira biri mu mutima wawe ukabikuramo ugashyiramo ikiza. That's why this sign minus means you have to remove bad deeds, then you put on good. Urundi rugero nguha. Another example. Duhumeka umwuka. We breathe. Ngaho uwo winjiza urekeremo ntuwusohore. The way you are breathing, just you let come the air, and if you can leave it there and don't put it out, Ntago wabaho. you can never leave. Bisaba ko winjiza umwuka sohora undi. You mean inspiration and expiration. Niyo mpamvu habaho negative positive. That's why we have Bintu ni positive and negative. bibiri. Things are two. Mbabarira yihuta no gutanga imbabazi byihuse. Just forgive me quickly and you give forgiveness. Muri make gusaba imbabazi byihuse no gutanga imbabazi byihuse ni Which bibiri means n'ubu. that you ask forgiveness quickly and you give forgiveness. Saba Imana imbabazi irakubabare nayo iraguziguha byihuse. Ask God forgiveness and He will give you immediately. Urabukoresha akarengo ko gukuramo. You are using that sign. Kuramo ikora ibintu byinshi. This sign of minus do several things. Kuko kuramo niwo mubare ukoreshwa no kuri iyi si ugabanya ibintu byose kenshi ukabasa nkaho ubigabanijemo. Because minus means reduce. It just reduce so many things. Urugero ufata 10 ukuremo 5 harasigara kangahe? Example, if you take 10 minus 5, Harasigara akandi 5. it's equal to 5. Icyo gihe umubare waye muke. There you have reduced the number. Nawe uzakuramo ibindi. And you will remove other. Niyo mpamvu akakaronko ko gukuramo ukubahe cyane. That's why the sign of minus must be respected. Reka turebe ku ntwaro za Satani. Let us continue for the armors of Satan. Ariko mbere yuko tureba kuri izi ntwaro za Satani, But before doing that, tumaze kureba akaronko Imana ikoresha. we have seen sign that God is. Reka turebe no ku mibare. Let us see even for number. Ese ikoresha iki? Which kind of number he uses. Mu mibare With the numbers, benshi bamwe mwaranize. so many people have studied. Ariko ndajya nkubaze ngo ari 0 na 1 hatangira iki cyangwa gasoza iki? So I want to ask you, 0 and 1, which started? Which number that started? Ariko ndajya nkubwiye mu mibare Imana ikoresha. But I want you to know the numbers that God used. Ikoresha 0 na 1. He used just 0 and 1. Ndabisubiramo. I repeat. Ikoresha 0 na 1. God used 0 and 1. Ku Mana habanza 0. For God, 0 start. Hagakurikiraho 1. And then 1. Kuko 1 mbere yuko uryandika we kandi twe dukoresha 1 imbere. Because before writing 1, Ariko yihera kuri 0. but God started for 0. Impamvu ihera kuri 0 The reason why it started by 0. nuko 0 Imana yari tugaragarije neza. And showed that 0 God has shown us. Uburyo Imana ijya kurema imbere yuko irema isi. The way God, when He was going to create, Cyangwa yishiraho ibintu byose biriho. or put everything online, Nta shusho yagiraga.
The world has no image. yahereye ku busa. It started just for zero. Niyo zero. That is zero. Nibwo busa yahereyeho. That is the zero. Mu bumana bwayo. In his godly. Irangije. Then. Isoreza kuri rimwe. It just ended by one. Wakibaza ngo isoreza kuri rimwe gute? You can wonder how he ended up by one. Urugero kuri wowe. Example for you. Ntago wakusa utatangiye. You can't make a mistake without beginning. Iyo ujya gutekereza uhera kubidahari. When you are going to think, you started by. Yo mpamvu ikintu ujya kumva kikujemo ubwawe. That's why you feel just that, like something. Icyo kikujemo mbere kiba kimeze nka zero. That thing that is coming is like zero. Nirwo rufatiro heraho. Is the beginning. Niyo mpamvu yo nta kintu hari ufite ariko ibitekerezo ubu bifite muri wowe indani. That's why even though you have nothing but you have. Cya gitekerezo kizima Imana yagushizemo. That idea that God has put in you. Igeranywa na zero. Just compared by zero. Niyo mpamvu data yabivuze neza mu byahishuriye Yohana ibice 22:1 kurangiza icyo gice. That why Father says in the revelation of John 1 from verse. Muzasangamwe amagambo avuga gutya ati. You will find a word that's saying. Nduwa mbere n'uwa nyuma. I'm the first and the last. Nduwa Alpha na Omega. And Alpha and Omega. Nditangiro nkaba niherezo. I'm the beginning and the end. Ntawambanje nta nuzamperuka. No one started before me and no one will end up. Muzanasanga hadi hatandukanye. And you will find it in several. Niyo mpamvu twebwe ubwacu. That's why even us. Uyu mubare tutari tuzi. This number that we didn't know. Ariko tukawukoresha muri ubu buryo bw'isi. And we use this word way. Uzafata igihumbi wandike umubare igihumbi. If you can write number 1000. Twe tubanza rimwe. We start with 1. Tugashyiraho amazero 3. And put 3 zeros. Uzakureho zero mureko ko cyuzura igihumbi. Just if you remove 1 0, you don't remain with that 1000. Kubera iki kituzura kandi wanditse wakuyeho zero gusa? Why is not still 1000 and yet removed 0? Rya rimwe ntiba kifite agaciro. That one has no value. Ahubwo ya zero nibifite agaciro kurenza rya rimwe. But that 0 is more valuable than that one. Kuko umubare wose wakoresha uvuga ngo ugiye kwandika amamiliyoni runaka cyangwa n'ibihumbi runaka. Because every number that you can use that we are going to write 1000 or million. Iyo habuzeho zero ntago byuzura. Without 0 is incomplete. Ntago byuzura. Is incomplete. Niyo mpamvu rimwe. That's why 1 na zero ari byo bintu birimo kimwe kiratangira ikindi kikuzuza. That 0 1 start and another complete. Iriya zero kubiyemo rimwe. That 0 1 is included. Mu buryo utabasha kumenya. In the way that you could not know. Niyo mpamvu nakubwiye ngo isi tarabaho Imana yahereye ku busabusa ariko yo yabonaga ko rimwe ririmo. That's why I started saying that God started for 0 but was seeing 1 in it. Ufate zero uteranyeho rimwe bari kangahe? If you take 0 plus 1. Cyangwa ufate rimwe uteranyeho zero bari kangahe? 1 plus 0. Aho urahita ubona igisubizo. There will get an answer. Niyo mpamvu natwe ubwacu impeta twambara. That's why even as the ring that zishyirwa hano. They are put this on that finger. Ariko zikoreshwa kuri ukuboko kw'ibumoso. And they are used in that. Ahangahi ishiri impeta y'akazeru. When they put a ring. Isobanura ubumana. It means godly. Niyo mpamvu nta tandukaniro igira impeta. That's why a ring has no joint. Izeru taruzi isobanura ubumana. This is zero that you didn't know means goodness. Niyo mpamvu ari itangirika bani herezo. That's why is the beginning and the end. Uzandike agace ntugahuze. Just write a semi-cycle. Agace ntugahuze akakanya gasigaramo. A semi-cycle and that hollow that will remain. N'urugero nk'aka na agace murakareba. Example that I can. Harimo akanya. Yeah, there is a way. Ubuzeri ruzuye. Here 0 is not complete. Ariko nidufatanya zero iruzuye. But if you joint 0 is full. Iyi zero rero biba bigaragaza ngo Imana n'umwana wa nta tandukaniro wabitandukanyamo niyo mpamvu ihora ari zero nta tandukaniro nta tandukaniro ririmo. This is 0 that you see. It means that there is no joint. It means that there is no difference. Ariko yera aka gace dore bari mu mwanya winjiramo. When is that piece, it means that it's like a hollow. Agace gasobanura science y'isi. A piece of just 0, a semi-cycle means the science of the world. Cyangwa ubumenyi. Or knowledge. Bivuze ngo bufitaho butangira naho bugarukira. Which means that it has the beginning and the end. Butangiriye aha. Started there. Bugarukiye. And end there. Ariko iyo kahuye. But when it's joined. Ntaho wabona bihora gutya niyo mpamvu wumva ngo hari umubumbe w'isi cyangwa se ngo isi imeze nk'umubumbe. There's no junction. That's why they say that the world wumva ngo ihora izenguruka. It's just surrounding. Iyi zero n'ubumana.
This zero is godly. nzababwira ubutaha uburyo 0 n'agace bihura cyangwa uburyo bitandukanye. Ni ishuri, iri ni ishuri nzaribabwiraho neza. Next time I'll tell you the difference between zero and same cycle. Aha rero tumenye umubare n'ibikoresha. Here let us know the number that you use. Kuko rimwe rikubiyemo 0. Because 1 0 is 0 nayo ikabikubiyemo rimwe. and 0 1 is included. Uko wabikora kose uzasanga gutyo. The way you can do it, you just find it like. Niyo mpamvu Imana ikoresha amagambo abiri gusa mu magambo nayo. God used two words, Ariko rya jambo rikaza ari rimwe. but that word just became one. Uzarisanga mu rwa kabiri rwa Bikorinto. You will find in 2 Corinthians Igice cya mbere umurongo wa 18 1 verse 18 kugeza 22. up to 22. Uzasoma no mu byahishuriwe Yohana And Revelation ibice bitatu umurongo wa 15 kugeza 16. 3:15 and 16. Aho hambere dusomye The first passage we read. uzasangamo ye cyangwa oya. You will find yes or no. Kwemera cyangwa guhakana. Accepting or denying. Gukora icyiza cyangwa gukora ikibi. Doing good or bad. Niyo mpamvu no mu byahishuriwe Yohana ibice bitatu umurongo wa 17 kugeza 22. That's why Revelation 2 from 17 up to 22. Yavuze ati hitamo ukonje cyangwa ubiri wo kuba kazu He yazi. said just be hot or cold. Gukonja no gukora ibibi ukabuteranije. Being cold is just doing bad. Gushyuha no gukora ibyiza ukabukuyemo. Doing good is being hot. Akazu yaze no gukora ibyiza n'ibibi byose ubivanga ukora. Then being in the middle, just mixing bad and good. Reka tuganire gatoya. Let us converse a bit. Tujye ku ntwaro za Satani. And go to the arms of Satan. Izi ni nazo tuza gusorezaho. These are where I will end up. Ndagira ngo uzumve neza. I want you to listen to them. Ikintu cya mbere Satani akoresha, intwaro ya mbere akoresha ari nayo password ye. That Satan used Ni uguteranya. is just this sign of plus. Ya bindi nababwiye. That one I say. Uyu mubare guteranya twakoreshaga tutawuzi. This sign plus that we use. Iyo tuwukoresheje bibyara imibare myinshi. When we use it becomes just so many numbers. Imana yaje tuvuga ngo dukuremo ikizira. When God is telling us to Satani azavuga ngo duteranye ukuri n'ikinyoma. Satan is telling us Bibi bintu bibiri bikoze umusaraba. the lie and the truth. Bibi bintu bibiri bikoze umusaraba. They become two things that create. Ibi bintu bibiri bikoze umusaraba. These two things that create. Dore ka karongo gatambitse kajemo. That is the vertical line. Gakuremo asigaremo kamwe gusa. Remove it and one will remain. Fata 10 uteranye irindi 10 irabyara kangahe? Take 10 plus 10. Irabyara 20. They become 20. Wa mubare uriduye. That number is doubled. Niyo mpamvu ikintu cyose bateranyaho ikindi kibyara byinshi. That's why everything that you add on becomes so. Iyo ufashe ukuruka guteranyaho ikinyoma, When you take a truth plus a lie, bibyara siko. they become a cycle. Ntabwo ibyo rero bikwiriye. It's not good. Tukwiriye gukoresha kimwe muri byo. We have to use one of them. Munkurikire neza. So follow me now. Reka mbanze mvuge intwaro za Satani ko zitukurikirana nazo. Let me now take the list of Satan's deeds. Intwaro ya mbere ni yimvuze yo guteranya. The first one is this sign of plus. Kuko impamvu ateranya, Because the reason why he added. Imana yaje ivuga ngo reka yaje itandukanya umwana na se, umwana na nyina. God just came to separate a child and a parent. Uzabisanga ari muri Luka ibice 12 umurongo wa 49 kurangiza icyo gice hepfo. You find in Luke 12:19 and continue. No kugeza 5:4. Up to 54. Uzasanga uburyo ki yaje gutanya umwana na nyina. You will find how God came to separate Mukazana na nyirabukwe. parents, daughter-in-law and mother-in-law. Impamvu yaje kubatanya ni iyihe? The reason why he came. Nukugira ngo uko yakoresha akamenyetso ko gukura muri ubundi ngo batandukane. It's so that he used that sign of minus. Aho wabyumva ngo ni bibi. There you might think that is. Ariko umva ibanga yakoresheje. But this is the secret. Kwari ukugira ngo namara kubatandukanya, It was because after separating them, umwe azabone agakiza ke kucye giti n'undi agakiza kucye giti, buri wese ahabwa ubugingo bwe kucye giti nkuko nta uzajyana n'undi mu bwami bw'ijuru. so that one will get his salvation on his part or personally. Niyo mpamvu umuntu azapfa azize icyaha n'igicumuro cye yakoze. That's why a person will die because of his sin. Ntabwo wowe uzabazwa ibyanjye. Your sins will come. Nanjye sinzabazwa ibyanjye byawe. The same. Icyo nzakora nzaza nkuburire. What I will say, I'll just come. Nimara kukuburira, After warning you. niwanga nigendera nkuko ijambo rivuga ngo nuburira mwene so ubigize incuro ebyiri, ya gatatu uzamufata nk'umupagani. If you refuse, I will go as the word of God says. If you warn your brother and doesn't accept,
just take him as a pagan. aho nzaba nsohoje icyo data yavuze. There I'll be ending what Father said. Nkuko yavuze ngo mwere so nakora ikibi ugende umusanga umwereke ikosa yakoze n'ikosora umubabarire niyanga umureke. As he said, if your brother commit a sin, just go and tell him. If you ask forgiveness, forgive him, and if he doesn't, you just leave him. Katurebe intwaro ya kabiri. Let us see second one. Satani akoresha. That Satan used. Intwaro ya kabiri Satani akoresha. The second arm that Satan used. Namayera akoresha n'ubuhenzi bw'ibyisi akoresha. Is the trick I'm telling you that the worldly things are for him. Namayeri n'ubuhenzi bw'isi Satani akoresha. It's a trick and showing you that is holding the whole world. Akabari bwarimbuza abana b'Imana. It's just the one that he's using to kill the people of God. Iya gatatu akoresha The third n'ubwibona guteza bw'ubusambanyi ari nabwo bwakuye Satani mu ijuru yari umumarayika ukomeye mu ijuru. is pride of adultery that is using and causing you, which is the one that removed him from heaven. Iya gatanu akoresha The fifth n'ukuguteza irari ry'ibyisi bigatuma uhurwa iby'ijuru ugafata ibitakwiriye bigaragarira amaso mu biri by'akanya gato. is to make you having envy of the having the lust of the world, so that you can forget the heavenly one. Urugero rwiza Good example. ndagira ngo imirongo uzisomere. I want to give you verses that you will read. Uzasome muri Yakobo igice cya mbere mu 12 kugera 15. Reading in Jacob 1:12 up to 15. Ukomeze ku bice bine murongo wa 4 ugeze 8. Then we continue chapter 4 up to 8. Usome Yohana urwandiko You read in John ibice bibiri umurongo wa 15 ugeze 17. chapter 2 verse 15 up to 17. Usome no mu rwambere rwa Timoteyo And first Timothy ibice bitandatu umurongo wa 14 ugeze 19. 6:17 up to 19. Yakobo 5:1 kugeza 6. Jacob 5:1 up to 6. Aha muri Yakobo nakubwiye ibice bine umurongo wa 4 kugeza 8. Here in Jacob I told you chapter 4. Uhatinde cyane. Just take a long time. Haravuga ngo It says ubushuti bw'ibyisi bugutera kwangwa n'Imana. the friendship of the worldly make you to be hated by Umva umwanzi w'Imana wa mbere. That is the first enemy. Ubushuti bw'ibyisi bugutera kwangwa n'Imana. Friendship of the worldly things will make you be hated by Ngo umwanzi w'Imana wa mbere. That is the first enemy of God. Ariko dore ubutunzi buzima uzashyiramo mu gihe mbere yuko mvuga intwaro ya gatandatu ariyo ya nyuma. But before I comment about the sixth alno, this is what you have to memorize. Ubutunzi buzima ugomba kubika muri wowe. The first treasure you have to keep. Uzabusanga muri Petero wa mbere rwa Petero igice cya mbere mu 5 ugeze 21. 1:5 up to 21. Uzongera usange mu migani ibice bitandatu mu 20 ugeze 27. Proverbs 6:20 up to 22. Uzongera kusanga muri Yesaya igice cya 11 umurongo wa 2 ugeze 9. Isaiah 11:1 up to 9. Imigani ibice bine umurongo wa 10 ugeze 13. Proverb 1:10 up to 13. Ukomeza ku bice bitatu umurongo wa 20 ugeze 26. And Proverb 3:5 up to 25. Ukomeza n'ubundi mu bice bitatu umurongo wa 2 ugeze 8. And 3:1 up to 8. Unakomeza n'ubundi bice 23 umurongo wa 23 ugeze 26. Then 33 from verse 33 up to ibyo bicu bikurikiranye uko bikomeza mu migani. Izi intwaro ya gatandatu Satani akoresha ariyo ya nyuma akoresha nuko kwihakana mu byo yakujyanyemo byose. To reject you and to say that he didn't recognize you in what he agukoresha ikibi yarangiza akakwihakana. Just make you to do bad, then he just forsake you. Kandi yakuretse ko ari cyiza. While he told you that is good. Niba uvuga ngo sambana ica iba kora ibizira nk'ibi ariko nyuma iyo wamaze kugufata bati ntabwo nari ndi kumwe nawe rwose mbabarire. You fornicate, kill or steal, but when you are caught, Satan just say that he didn't. Iyo niyo ntwaro ya nyuma akoresha yo kukwihakana mu byo yakujyanyemo byose. That's the last armor that Satan used. Iyo ntwaro muyirinde cyane. That armor, get out of it. Niyo ihwanye n'uyu mubare 666. It's equal to this number 666.
niyo mpamvu That's why igihango cye nicyo kiri muri uyu mubare. His like or goodness is just this number. Gatandatu n'umwuzuro wa Satani. Of the 6 is the fulfillment of Satan. Akana kukamenye ntiwarukazi. If you didn't know it, know it. Gatandatu n'umwuzuro wa Satani aricyo gihango cye akoresha. 6 is the fulfillment of Satan. Niwo mubare akoresha ari hose. That's the number that he uses. Naho mu nyuguti And then in consonants akoresha yawo yagusa horaho hakana ahakana. Just that no. Uzasome mu byahishuriwe Yohana Read in Revelation of John ibice 3:15 ugeze 22 3:15 up to 22. Uzasome no mutumwa bw'iziko bwanditswe na Matayo And Matthew ibice 5:33 ugeze 3:7. 5:33 up to 37. Uzumva icyo hakubwira. You will listen what he's saying. Naho mu mibare nicyo kintu agomba gukoresha 336. Then number he used the 666. Uzasome ibyahishuriwe Yohana Read in Revelation ibice 13:10 ugeze 18. 3:11 up to 18. Ukomeze ku bice 12:8 ugeze 13 n'ubundi. Then you continue 8 just 14 up to 17. Izo nizo ntwaro Satani akoresha. Those are the arms that Satan uses. Impamvu twebwe tuvuga ngo umusaraba ko atari igiti mbibabwira. The reason why I'm telling you that the cross is not a tree. Uyu musaraba tubona ntago ari wo musaraba wa nyawo. This cross we see is not a real one. Umusaraba wa nyawo n'ukwihanganira imibabaro uri muri za ntwaro nababwiye z'Imana. The real cross is to be patient for the arms of God. Niryo rembo rifunganye. That is a narrow gate. Iryo rembo rero nturivemo. Don't get out of that narrow gate. Aho ngaho nuhavuza butakaje ibintu byinshi. If you live there, you will lose so many things. Kuko uzabutatiriye. Because you will be just. Kandi utatiriye ugatandukanya ugatandukana n'igihango Imana yagushyiriyeho. You just get out with the culture that God has put to you. Irinde rero kugitandukanya. So please don't do it. Nawe ubwawe kugira ngo bikubere byiza. Don't separate with the culture of God so that it can be good. Iki kimenyetso cyo guteranya The sign of plus. Niyo mpamvu Yesu Kristo akimara kujya ku musaraba. That's why when Jesus Christ went to the cross. Yashatse kugira ngo agaragaze uburyo ki yuko ari we wawubanjeho. He just wanted to say ari kuza ari igishushanyo. That is the one who started. Niyo mpamvu yawuvuyeho. That's why he get out of it. Batanawumuvuniyeho ukuguru. Without even breaking any leg of him. Ariko igisambo mwibuke cyavuniweho ukuguru. But remember that the thief has. Nzabibabwira neza ubutaha. I'll tell you more details. Yawuvuyeho ntigeze awugumaho. Jesus didn't take long. None kiriya giti yavuyeho urashaka kukigumaho. Then that cross for you want. Ntago kizagukiza. No, it will never help you. Ubusomisha pure ntago kiriya giti cyagukiza kuko aho uryamye nticyakuganiriza. Because whatever leads, it will never help you that. Ni igishushanyo uterura as just a draw that ukongera ukagisubiza hari. Then you put it elsewhere. Iyo ni Imana utwara, Imana imeze nk'akavu utwara. Is that God you carry? Iyo Mana yakuvugisha ikavuga. Can that God talk? Izo ni za zindi bashinga hari bamara kuzishinga ariko ntizivuga ntizinagira icyo zimarira. Those are gods that they put here. None kuyambarira kwambara. Urayambara. Put it on, can he put you on? Ngaho iziterure yishire mu izosi. So let him just come to yourself and come to your neck. Ariko ni uyiterura. But you are the one. Ujye umenya kwirusha agaciro. You know that you are. Twebwe intwaro yacu tuzigendera muri twindani. For us our armor we have them into. Niyo mpamvu Samusoni yafashe umugunzu w'intara utanyaguza kandi nta ntwaro afite mu ntoki. That's why Samson took a lion and described. Yari iri muri we. It was in him. Niyo mpamvu Dawidi yisha amadubo ndetse n'intare n'ibindi byinshi kandi ataruko akoresheje ishoka cyangwa nibindi. That's why David killed bears and lions. Nayo inkoni yagendana ngo yasobanuraga ishimbo ye n'inkoni yari byo biduhumuriza musanga muri Zaburi ya mbere. He had a stick which is the stick that is calming us, the one that we find in Psalm 23. Niyo mpamvu n'abatubanjije bari zo bitwazaga kera nzazibabwiraho hano imbere gato. That's why even the one who started before us used to take stick. Twebwe tumenye neza icyo tugomba gutwara icyo ari cyo ujye umenya ngo Satani ndamurwanisha izi ni nzirinda ntabwo azambasha. For us we have to know what you have to carry.
izo nuzikora gutyo ukajya umenya uko ubigenza nta kizagushobora. If you use them like that, nothing will happen. Twarwanaga ariko tutazi uwo turwana nawe ari we. We used to fight without knowing the honor. Iyo ugiye kurwana n'umuntu utazi intwara afite arakurangiza. If you don't know the armor of your enemy can. Iyo umenya amayeri akoresha byose uramutsinda aho bari wowe. When you know the tricks and the arms, you can win. Iyo mpamvu mbasobanuye izi ntwaro za Satani z'Imana. That's why I explain these armors of God and the honor of Satan. Reka turebe uburyo ki muzajya murasana. Let us see the way you can shoot one another. Ari naho tugiye no gusoreza. Where we are going to end up. Icyambere Satani nakurasa urwango. First thing, if Satan shoot you with a Ibyo ni kompone ya mbere azabazanya. that's the first bomb. Nakurasa urwango. If he shoot you with a head, uzamusubiza nawe umurasa urukundo. just you bring back with love. Iyo ntwaro uzareba irusha indi mbaraga. You will see the powerful armor. Nakurasa ikibi umurasa ikiza. If he shoot you with bad, just shoot him with good. Nakurasa ingeso mbi wo umurasa ingeso If he nziza. shoot with bad manners, just show him good manners. Nakurasa inabi wo umurasa ijambo rizima. If we shoot you hatred, just show him good words. Nakurasa kurashishije iki kamere mbi wo umurashije kamere nziza y'umwuka If we we. shout you with bad manners, just shoot him with good manners of Holy Spirit. Nakurasa ikinyoma umurasa ukuri. If he shoot you with a lie, shoot him with the truth. Ngaho umva ayo makompure ikifite imbaraga niki. Then with all those bombs, which is very important. Hagimana irwanirira. God, you cannot fight for him, but you can. Zirazima nuzipokinga muri we zikagumamo ugakoresha nayo makompure basi. If you put the way of God in you, Na yindi mpungenge izongera kubaho. there's no other problem. Ndagira ngo nsoze. I want to end up, Ariko nubwo ngiye gusoza, but though I'm going to end up, ndagira ngo umenye ibingibi utaruzi kuko wahoraga wumva ngo Satani ni Imana, ariko nkubwira amerekezo nsoreze kuri aka kantu kamerekezo k'uyu musaraba w'igiti. I want you to know, because you have heard about God and Satan, but I want to show the orientation of this tree. Aya merekezo y'umusaraba w'igiti, This orientation of a cross na kantu kubwenye mushaka kumenyamo. is something I want you to know. Uyu musaraba w'igiti ugira amerekezo 6. This tree cross, it has 6 orientations. Benshi ntibari bawuzi. So many didn't know. Aya merekezo 6 ahwanye nura mubare 336. Those 6 orientation, they are equal to this number 666. Uko ari akamenyetso ko guteranya, As a sign of plus. dore uburyo ki ufite amerekezo 6. Look at the way it has 6 orientations. Amerekezo ya mbere. The first orientation. Amajyepfo, The south, amajyaruguru, the north, iburasirazuba, east, iburengerazuba, and west. ubujyakuzimu, Then the profounder, ubujya hejuru. the late. Nayo merekezo 6. There are 6 orientations. Ayo rero niyo Satani agenda akoresha atatanya abantu akoresha zira ntwaro twabonye. It's the one that Satan is using fighting with those armors we saw. Ariko ayo merekezo yakoresheje gasanga ufite biriya zira ntwaro z'Imana uko ari 7 muri wo. But when Satan used this orientation and they find you that you have those 6, Nta kintu kiguhangara. those 7 armors of God, nothing can touch you. Shoje mbabwira ngo twari intwaro z'Imana nta kizabasha By kuguhangara. the end, I tell you, carry the armor of God, nothing will touch you. Shalom, shalom. Shalom.